Papa Sava. Ariko je buri harakano harakano kaba karancanze sureba kuno kuno bavuze ngo tuguhe mu njugu tukajya hano tukarya amapiza tukagera gute je buri iki yiganye nka byanga ubundi nje gifu cyanjye iyo ntekereje kurya imyumbati akawunga ijumba ibintu bifite imbaraga ku buryo bingwa munda nkavuga nti ndiye koko ibintu bifatika none nanye naba ngize ni nyine ntunza bavuga ni makuru mu byize ese wowe uramapuno bintugo ejo buri atugiye kurya ejo tugiye kurya narebye ikintu wari utuntu tudufiriti ni ikintu ufata karo kagasavaki ndavuga ino umusheri koko ubu ntashaka kujya ngo zicishe inzara yego cyume yakunda umukobwa kandi twebwe nyine burayi nabwo ntabwo ibintu byo kurya tubishyira imbere ku buryo se wanjyane burayi ngiye ukambwira ngo ngiye ngo ngiye n'iryo tuntu twutuma karo n'uduke arije nari muri zindi n'izirahari ehe zambutamira umundi ni naho mba ntuboneye amanye ushe ndiye nkubwije ukuri naricaye ndavuga ni kuva isezerano riba isezerano kuvuga rutse reka tureka kubitindamo ubonye rasamba ari ntoya isamba uretse ko cye nta nubwo nibaza ko ari ngombwa cyane kuko tuzayihinga gihe kise ntagiye ntacyo twayikoresha ariko ahubwo dushobora kuzubakiramo nk'umusaza n'inuza n'inzu ari gaburi umuntu agiye burayi ikintu cya mbere agomba gukora ni ukuzahura umuryango buri nunjyana
abantu bose azameze nka tiki tiki ageze buraya amatelefone sinzayakira ahubwo nzahita mpindura nimero nzahita mpindura nimero ariko umuntu wa mbere nzakoma karakagabo ngo ntuza ni sike akangaka ka papa sa nzaga kubitira mwigunira bandimba ati nta numwe nzongera kuvugana nawe nuko je nzamukana gafuso kimicanga gafuso kimiceri kajyana ise kandi you what eh uko oya uretse ko hari n'umwanya aho bari mukiya cyane nabwo wabona umwanya kugira umuvugana nawe no muri Afrika so amugana yo shori bari muke kuko tugiye kuvugisha ukuri tugizanye ukuri sureye imyaka yose ngo utegereje na muntu n'uyu numwe wigeze acana kuri televiziyo n'uyu numwe shereka mubwire ukuntu tubayeho utagira ngo ni ibintu bya hano mu Rwanda usanga umuntu ari kuri telefoni nk'amasanga he ugasanga yagigiye umukobwa ni karekara nabihaba hariya umwanya ubonye kandi barandahiye ngo umuntu ngo ntarwo bigombera ubushuti ngo gusa yifuza umuntu ngo ugahita pe nyo hariya ushobora kwaka umukobwa umva musanze munaziranye muri inshuti n'icyo wamubwira ibintu byo gukora uhita wibaza umuntu ni wawundi tuziranye hariya nta mwanya wo gukora ibyo uko rero nanjye niko nari meze inahanganye gutegereje naragiye ndavuga nti buriya ukigenda nahise mpfuka masaba Imana ndavuga nti Mana nyirijuru nyiribambe wanzanye ku isi ni wowe uzi umugambi w'impamvu wanzanye ndakwinginze aka kanya kuva umushari wanjye agiye umutima wanjye utandukane burundu n'ikitwa umukobwa n'igisa nawe utandukane n'irari ry'ibisindisha utandukane n'irari ryo gukunda iby'isi no kubitekereza ahubwo menekere muri wowe nuko Yesu agira cyarantabaranya buse narebaga abakobwa nkababonamo ibintu bidasanzwe ndicara umutima wanjye ubundi uragenda uratuza koko wikubita mu ijambo ry'Imana nkajya mera ujya buna kakarimo ngo meze nk'akanyoni mu kiyaga numva ndi kureremba hejuru y'amazi iyo ndirimbo si nuko ntayibuka neza ndagenda neza neza nibera mu nyanja y'urukundo nagukundaga ndagutegereza ndapfa abakobwa uko Uwiteka ansigaga igikundiro niko warushagaho nanjye kungaba ibitero ariko ndavuga nti Mana unkomeze ntazagwangaye mu kintu mushiri Sheri uzi ko ari gihe naryamaga nkakurota nkihangana rimwe na rimwe najya kukurota nkabwira umutima ntibyihorere si nkurote ariko ni ukuri kwimana mu ijuru ndagenda abakobwa ubundi babeli bamba sasa ndabafungira kweri kweri bakajya bandeba ariko tije tijyari yemera none kurusha ku mustari bakarushaho gusara nanjye nkarushaho kubwira umutima wanjye ngo ntuzahemukira umukunzi di ndumva neza ndagenda ubundi ndagutegereza ndavuga kugeza igihe uzazira buri iyo utinda kuza no kuyahura buriye mba nariyahuye kubera iki rero ngire gutya ngukumbure nkubure cyagiye muwe mwakuye amatelefone ndagukumbura ndakubura pe ngahamagara bikanga none uyu numva gutanyitabye we nahita avuga ni subu yabivuyemo ishaki yundi rero mukunzi umva nkubwire ntabwo nanga kukwita kubwira iyindi mpamvu hari umuntu abari mu kazi uva mu kazi unaniwe ushaka ikiri bugutunge ugateka ukarya n'iki yego kuko hari ahantu ukuntu tubayeho hari igihe tugeraho umva hakaba ubushyuhe bwa bundi ariko sinzi bino mwigirisha hano ngo hari izuba ubwo bushyuhe rero urabuvuga ngahita ntekereza mwashyushye noneho mugashyuhana biriya bihungu njya mbona by'ibintuza bibariya ruguru by'ibituza yatavuga ni wumva ndagukeze ni uya ntabwo ibyo ngibyo tubibonera umwanya hariya hari igihe hashyuha hagatokombera noneho usanga umuntu wese yambaye icyagakariso reka da usanga hari ukuntu tujya kuri Miami ku mucanga ku mazi ewana usanga ari amakariso gusa n'ubusutiye ubwo tuba twambaye twikwije umbwe rero kujya ujya kunuza wambaye ubusa wabaho gute hari ntabwo kunambaye ntabwo wambaye ubusa Yesu we usanga abantu nk'igihumbi bambaye ubukariso bambaye ubumayo mbese unabishoye niyo kariso wayikura ibihungu nijeje ibyabyo buriya birakunda ibihungu bikajya bikureba n'icyo kimero bikandebera umushari ku mana ndumva mpfushye yuwe ndafushye mana nabo niko babambaye usanga bigabo nabyo hariya byambaye amaboxer byambaye ukabutura umva hejuru byambaye ubusa buri buri
ngira rero bya nkabira nako tukagira mu kindi gihe nako nabishobora ama hambara ubusa tugira mu kindi gihe cy'ubukonje hagakonja noneho mukipfumba tunyarusa noneho tugeze mu bukonje mita nibuka digi wanje nkavana imana ko kungu icyama kabanyegereye usanga twacometse ibiringiti biracometse ariko ukanga ugakonja ya makodi none ibintu byo kwifuka biba bihenze sosheri ubu ngubu ibi ngibi byavize ntago bizatinda ngewe oya nabwo bizatinda ngira unyijyane ngira unyijyane ruko kuvuza ubukonje uvuza ubukonje numva yeye uvuza ubukonje numva nanye ntangiye gukonja mana yanjye ariko ukuntu disiburamba numva ngukumbuye nuko wende nge nabikubwira ukavuga ngo nuburaya ariko nkukiza ukuri giye ngo umutima wange urugutimbye urushinge rw'isantire rugende uri gukubita singe rose oya humura mukunze ikintu cyanzanye nakindi umva naje kujya udusezerana nge nawe ubundi twijyanye uzu kuntu burana arambaraye ku bumanzi bwanje ndihangana ndavuga ati sha giyewe nange niho ngutegeye niho ngutegeye kugaseke ariko shiri ngire gutya mpfe nkajya numva ndi gupfira mu mutima ngapfira mu mutima ngapfira mu mutima natekereza ukuntu uri hariya ngavuga ne ndumva nyine utabyumva wenda byumva sitati ndabyumva kuberako yutegereje umukunzi wawe kandi umukunda ntabwo ushobora kugira kujya mu bintu byo gushurashura gereka nkubwiza ukuri sinigeze ngo ucinyuma n'umunsi n'uyu numwe nta mukobwa n'umwe nigeze nkundana nawe nta n'umutima wange wigeze utekereza gukundana nawe kuko gena narakurebaga nkabona usa nakamarayika nkabona uri keza nkumva ufite umutima mwiza nkari bukunumana nkavuga ubu ngubu ni inkubura no gupfa nge nzanapfa ariko ni ukuri nshimye Imana yakunzaniye ku buryo mana yanjye shamba nongeye ikintu cyanshimishije cyane kurusha ibindi ni ukuntu usigaye usenga kuko nanjye nahoraga mpangayitse mvuga nari kose Imana uzi ukuntu nagusengeye nkagusengera ngo Imana igusiga igikundiro none kagende kakunogereza nkagusengera ngo ikundindire nkagusengera nanjye nkisengera ngo Imana ikomeze isiga amavuta Yesu we umva Imana rero yarabikoze nageze hariya mbona akazi keza mbese sinzi ukuntu nayo Imana yashyizeho igikundiro abazungu baragenda barankunda abanyarwanda barankunda nundangije navuga ni sasa ikikundira Imana yanshyizeho reka nanjye ngende ndebe umugabo wanjye ni ukuri ko Imana ndishimye ubu ngubu ndaje ngo dukore ubukwe yego tubane n'umugore n'umugabo ubundi ngo ndekare aruhituze ujye kunjyana nge nzeba za misusu pfumisuri nge nge za Himalaya ngegere nge za Havati ngegere za Kiwe mbana ubu ngubu koko mana nge ndumva meze nk'uwapfuye reka nabuze amahoro ntushobora kubyumva ariko nkubwiza ukuri urukundo nge nagukunze nkiri umusore nzarugukunda tubana ubundi tugende twibyarira abana twabyara icumi twabyara cumi na babiri twabyara cumi na batanu niwe wenyine shiri ngo abana cumi na bangahe hariya nta muntu ujya ubyaragura reka byibura iyo ugize abana benshi reka reka jye sinshobora kurenza babiri wese tuzabyara nka batandatu digidi itera bite papa saba umeze neza yewe bite namwe natwe ni sawa ndi kumwe n'umusheri twicaye kubera ukuntu amaze iminsi asohokana ibintu by'ibihoteli twabihaza ubu twaje muri na muravuga ngo utegashya vuga shyamba disi najya mba nawe ipakiye nyabusa we amakuru se cyane meza ndaho umeze utese nuwose ariko akusheri uyu rero ni papa Sava ese ubundi wamuherukaga we hitema muraho neza kwa Sava ntaguzi igihe naje mfite taci urabyibuka shyashya ndimo gushyirisha mu WhatsApp si umusheri se wari wayinyoherereje ese ma tuze kwaca disi turya akaburosheti bagira ikintu bitarago nako ni ntuza ni ce ntuza yitwa ya nyama imwe abana ku singura kugira ngo hari igitigo icyo urakize na ntuza yandi gifite ibintu bijya kwitiranwa ni hene jigodo shefu eh na jigodo shefu
Jerero mura kuko ntaje njya mutubari. Mva mu byiwanje, mita nangajya mu rugo. Sinkunda utubari. Kare nda nk'umwe yongeye kureba nk'agapira kwa papa Sava. Nabwo ari kugakiga gake. Nzamuzana DC we. Nzamuzana kabisa. Nzamuzana rwose. Brushete ihene. Yego. Kumutse ka katari gitunguru nk'azazindi atunje ajya dukorera. Ndabibona. Ndamuzana tugusure nibugoro. Bya bintu birahari? Cyane. Birahari. Bagira akantu k'agasarade ntuza umuco mwaho akora. Agatorekanya ibitunguru bimeze nk'ababyinnyi. Bimeze gutya nk'ibirimo kubyina. Abikunda. None se. Rero. Twadukingirizo twawe nari ntuzanye. Urabona ubushize burya waje gushaka twadukingirizo karite yawe. Ndakubwira nti nta duhari. None ngiyeho hariya mbona twaraje ndaturangura. Ndavuga ni kamemo nubwo turiya tutaragize ariko amadirishya narakoze ntago ngikeneye utwo gushyiramo. Naje guswa urumva ikibazo kimibu cyari cyarangiye. None nshyira mu madirishya twiza tutumuza icyatsi. So twavuga ndavuga kuri gahunda ya problem. Kuri gahunda. Nari nubonye urumva ndavuga ni ubushize waratunyatse. Utunyatse. Vuga se ko nta duhari kandi ukuntu udukunda. Ndabize kutundi tutarashira. Kari agakaritoni kabagashisha aka kanya. Ariko avuga nti nkurikije ukuntu warakaye reka nukurangurire. Nubwo yasu ugenda wigeragereze. Papa Sava. Ubwo se nta gahunda ihari. Ndi kumva neza cyangwa udukingirizo prudence. Kare. Prudence. Prudence protection. Ariko Papa Sava, ngiye kubiza njye njya mu bintu by'uburaya. Ariko iyo uburaya njye ndabuze. Uyu nguyu ni umushere wanjye rega njye nago ari ndaye. Nase umushere wawe ushaka guhita umutera inda kakanya. Murakoreraho. Si ibyo ngibyo ngenda bijyamo by'ibisatani njye. Hari ni ibiki se icyumba? Sugira icyumba njye nigeze mbivuga warunuye by'ibyinozo by'uburaya ko nigeze mvuga ibintu byo ntagiye mumenya ibintu umuvuga cye ku buryo ushaka kuza ukicara ukansijyana mu bintu by'uburaya njye wigeze umbona mu buraya ndi kumwe n'umushere wanjye uzanjyana no muri Amerika iyo ndayira kuyobe no Papa Sava ntabwo ndi ndaye garukira ahubwo icyo nshaka kumva udukingirizo prudence nikose barumbwira rero umugabo mwiza ntabwo mwari musanzwe mubikora uranyihanganira hari igihe akunda kumbaza atakagwa bimeze bite nkamuha akanyura akambaza ati twa dukingirizo twanjye karite turahari nkamuha mwagiye mumenya ibintu muvuga nta mubivugira ibyo bintu njye nigeze mbigutuma ariko njye ndavuga nk'umuntu njye reka nkubwize ukuri ni kwa kundi ushobora no kwanyitiranyije kandi Papa Sava bajya bavuga ko ugira ibibazo rimwe na rimwe byo mu mutwe ntiwumve njyewe oya reka ndavuga udukingirizo protection prudence irinde kumuntu abacuruza gusenga usigaye usengutse ujya gusengera mu bagore kumuntu abacuruza prudence uranyikira amaso ngo ndeke gucuruza najya ubisobanurira urasambana bane mu cyumweru ni bake sebya ni ibintu birenze ndaje ngo mfite umugabo usenga aritonda ntabwo ashobora kunca inyuma cy'umunwa cyo cyabaye gukora ubukwe uri muri ibyo tsinda niba natera imbere ugiye gukora ubukwe ahambirwa wanjye gera ubwo ngubwo urimo kuza uvuga ibyo bintu kugira ngo nyicure ubukwe se bizakumarira iki gera na sogo kuri uwa wa musenze kuki ibingi bisabye utabifata nk'ibyo genda gatwambagana wambwa urimo kuvuga ibyo bintu njye imbwa wowe yobe ko nabo na mushere kandi dufitanye ubona ubona mayezi wa mugenga ku buryo asaba tukabivuga kintu kitashobora no kubikira ibanga umukiriya njye gera umucuruzi irimo kuzivuga ibintu by'inoza ugasa uzagira ibanga ryari wamuhira imbiri we igiti kutukana nk'umushumba njye mubwiye ko muzani ibintu byakunda gukoresha ubushize yaranyishe ngo muhaye udukingirizo tutari twe mwese nje mu cyumba nje mu cyumba mbaje ngo birahari se niba ndahangase ubonye se ndi mu cyumba kubaza ngo birahari se kumbwira kunshira isi rukambwira ko bigize ubwo bwo byari bigize bizanye wikosa koze ni ntanaga ibyo bintu ratanjya bijyamo kirabe icyakoze ni kihera ariko ubwo kuba murindiye ubuzima ngiye ngo zikecya ngo zikecya ubushize yaraje none abwatse harabubura abubuze haravuga ati ajyana ubusanzwe udupaki tune atari ko ntabwo ari ututwanjye rero kuba nari ntubonye nkaturangura rero mukiriya watwo wibanze muzikosa uvuga ngo batatuma muzikosa kare ari mbonye uri kumwe n'intuzi kanyamagambo gusa ubwo rero ngo bamenye amabanga nyabaki ntabwo ari byo ratasuri mbabarira buretse ibyo bintu nasa yakubwiye ko atabikora
umbarato n'umunyamasengesho nge nanzu ngo yihari imana kuvarjoni ewe reka duwanya wanje nzanzu ngo mfite umugabo nca kugira usobanure bashinyagurira imana ukagira ngo bayisenga barabuze munyamasengesho n'amasengesho wahe zone cy'urukundo wewe yagira kutazigera unci nyuma na rimwe jewe reka nkubwire unyemerera kutazigera ubikora reka nkubwire reka nkubwire na kantu kansubwe ku munsi umwe kandi nabwo nakoresha agakingirizo hanyuma iyo karito waranguye iyo karito waranguye wayikoresheje umunsi umwe karito arakabije umukozi w'Imana kweri arakabije umukozi w'Imana ngawe nense nizeraga arakabije arakabije ukura arakabije ari urambabaje nakutageze ariko ku rukundo rubihanganira byose rukabarira byose kandi rukabyakira byose nese ubu ngubaze izo ndaya wirirwamo Agari ndaya niki nawe numukobwa mwiza nkawe numuko okay none ubwo ufite abashere babiri oya so gutumbya ngo sindaya gutumbya usindaye uwo mukobwa si numukobwa nabakobwa uwo mukobwa niwe waguriye karito se bakabagiye kugwa n'indi karito nese ubu tuzabana guturindaya gutyo nakugiye kandi numubwira ngo witeka ushaka kuza kumbabariza muri Amerika oya nago nabika eh nago hansiga ntabwo eh nago hansiga kandi ibyo bintu nokuri niko erega buriya umenye aho umuntu akoreye cyari ko nagumenye aho yakiye